Daroro gamba ngoronira sugira Ernest agiye gusimbura sugira Ernestinho ho yarashira mica gatatu reka turebe Savio ava mu hajya masugira o yaratandika mu gitego cy'insinzi hano ndabikubwiye akseri sugira yamajye gushaka ibitego sugira sho Rutayizamu kwa gatandatu ibingibi tuvuye gusaba no gukwa umugeni umuswari niwe wavuze ngo mwambiye wareyo saha zimetimia igiye kirageze ibintu bihinduka none washaka kubereka stade shashye musaza yatwiyereye nsinzi ikipe ryisambaza none ikipe rya capati yanaje abusumbura twagezeyo tuhatera umupira bikwiye koko rutare maramba muroga turi ntwari koko sport is a teacher of values focus sacrifice humility, teamwork, and honesty. Itariki ya mbere Nyakanga mwaka 2021 n'urubuga rw'imikino kuri Radio Rwanda twishimiye kubana namwe no kubaha ikaze muri iki kiganiro mukunda muri benshi ni Jean Claude Kwizigira ndabifuriza kugubwa neza ndi kumwe n'umuvandimwe nkuru nziza Emmanuel Ruvuyanga waramutse neza waramutse Kwizigira n'amahoro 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 abana gapira ku mweru keza cyane kandi so main you're the main main Hanyuma the black man hariya kuri filme ya Kandare nabwana Rugango Axel waramutse neza cyane Claude n'amahoro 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 c'était vraiment bon kabisa merci beaucoup comme d'habitude t'as le citadin citadin tu es le GV non j'aime de la ville non moi je suis le citadin Ouais. Depuis le temps, ça faisait longtemps quand même. Il faut faire attention. Il faut faire attention, mes chers amis. Ariya rimwe muvuga ngo arahiye. Mukanya arakaririmbo karimo kavuga ikofi. Ikofi muri iyi minsi na Covid murayibona gute. Ikofi na Covid. Gushakira amafaranga kuri Covid no gushakira amata ku kimasa. Ni ibintu bigoye cyane mu by'ukuri ni ibintu bigoye cyane kuko urumva aho ushakira amafaranga usanga Covid ariho yagutegeye ugasanga rero mu by'ukuri ni ibintu bigoye ariko birumvikana urugamba rw'ugomba kurwana kugira ngo ubeho kuko ntaga nka bya bintu njye mbona ku mbuga nkoranyambaga ngo on the strongest will survive ngo abakomeye ngo nibo bazabaho n'abadakomeye cyangwa se turaho ngo hagati muri middle class bakanyakanya dukanyakanya tugomba kuba tugomba kuba rero duhangana ndetse n'iki cyorezo axe money men smack crazy amafaranga agira abantu abasazi bagacanganyukirwa ubwo rero byakwivunga n'ibihe nk'ibi ngibi wa mugani ibisazi bikaba byinshi mu mitwe n'ubundi kuyashaka n'ubundi ari amahera biba ari ikibazo no mu bihe bisanzwe kubyongeraho rero ureba uburyo ugiye kubyuka isaha isa 10 saa 10 n'ebyiri ukageze mu rugo ukareba muri intervale no kuvuga ngo muri icyo gihe ukuntu uza kuba uyabonye kandi n'ubundi ibyo umwana abonaga wa mugati ubwo ndavuga kwa Claude no kwa Faraji n'ubundi wa mugati agomba kubona ibyo agomba kubibona mu bihe bisanzwe niba wakoraga amasaha 10 gukora 5 ibyo uza n'ugomba kubizana kuko ibyo ngibyo umwana ibyo ntumubwire ntabyo ntakeneye kumenya ibyo natubona aravuze inura guteza abaturanyi hari gukorera ikofi no kumenya kwizigamira hari abantu muri iyi ndirimbo ya Norris avuga ngo nibinanira nzasubira kwa mere hari abantu benshi tuzi barikoreye bakarisesagura bakarirya nabi ubu bakaba barasubiye kubana n'abamukecuru ibyo ni ibintu bikomeye cyane kuko se urumva gusubira kwa mukecuru na ubwo abagusaba kureba
waranyuze gusubira kwa mukecuru ya nibara abari bazuba kwa nakanyuzemo cyane ubwo buri wese akoresha ya masaha ahari mwibuke neza ko saa 11 z'umugoroba ibikorwa bifunze saa 12 buri wese akaba ari mu rugo iwe habona ku mugaragaro wa mugani wa afande CP John Bosco Kabera hanyuma rero ikituzindiye no rubuga rw'imikino nta nubwo dutinda cyane kuko uyu munsi ni tariki ya mbere kwezi kwa karindwi murabizi ni umunsi w'ubwigenge nibwo Rwanda rwigobotoye ingoma y'ababirigi rukabona ubwigenge Rwanda Burundi ubwo n'abarundi nuko na Somalia na wazosoma mu bihugu muri Afrika ni bihugu bitatu byizisa tariki ya mbere kwa karindwi ya mbere byizisa ubwigenge byizisa ubwigenge ubwo rero kubera iyo mpamvu iki kiganiro gishobora kutamara amasaha abiri nkuko bisanzwe hari ibindi biganiro byateguwe bijyanye n'iyo nsanganyamatsiko ndetse n'iki gikorwa nyirizina murabizi ko tariki ya mbere yahujwe na tariki enye bikaba umunsi wo kwibohora ku Banyarwanda bose ariko nta nubwo n'ubundi tariki ya mbere kwezi kwa karindwi abantu bayirengagiza tariki ya mbere kwezi kwa karindwi muri 90 ubwo rero byose nibwo byahatangiye ubwo rero itariki enye ni umunsi wo kwibohora n'umwango oya tariki enye z'ukwezi kwa karindwi nibwo genocide yahagaritswe muri 94 noneho babihuza na tariki ya mbere y'ukwezi kwa 10 muri 90 u Rwanda rubohorwa ntambara yo kubohora igihugu itangira noneho bafata n'itariki ya mbere y'ubwigenge byose barabihuza biba itariki enye z'ukwezi kwa karindwi nibwo tugira umunsi w'uruhurirane rw'ibyo byose kwitwa umunsi wo kwibohora ku Rwanda hanyuma rero muri rusange turaza kugaruka ku iri komite olympique y'u Rwanda yasohoye itangazo ku munsi w'ejo ivuga ko uwitwa Muhitira Felicien kubera kurenga ku mubwiriza ya COVID-19 gusohoka camp mu buryo butemewe n'amategeko bishobora gukurura ikibazo muri camp y'ikipe y'igihugu Muhitira Felicien ahagaritswe mu bikorwa bya siporo ndetse atakina n'itabiriye imikino olympique igomba kubera mu gihugu cy'Ubuyapani Muhitira Felicien kuri mikro za radio Rwanda yavuze ko yagize ibibazo by'uburwayi abiganiraho n'abayobozi ba komite olympique ndetse banamuha n'uburenganzira bwo kujya kunywa umuti ariko nawe ngo yaje gutungurwa ubwo rero iyi ni ingingo ya mbere turi buze gusa sinzobe twicare turebe gufata umwanzuro ntabwo kwaba ari ugukubita kwica isazi ukoresheje inyundo cyangwa se hari ibindi bihano byagakwiriye gufatwa ariko umukinnyi wabonye minima zo guhagararira u Rwanda akabasha kwitabira imikino olympique turaza kumva version yo kuva muri komite nationale olympique ndetse tunumve n'umukinnyi nyirizina hanyuma rubanda cyangwa se abumva ababwirwa abasportif nabo baze gukuramo ukuri kwabo bumve aho ibintu byagakwiriye kuba bihagaze hanyuma iyo ni ingingo ya mbere turi buze kuganiraho kubera COVID-19 Federation ya Basketball mu Rwanda yahagaritse imikino yose ivuga ko mbere na mbere abantu bagomba kubanza kuramira amagara no kurengera ubuzima kuko abo sportif agakwiriye gukina ari muzima Federation ya Basketball mu Rwanda nayo yahagaritse championnat ndetse n'imikino yayo yagiye kugira n'ama federation yose bahereye kuri volleyball bagomba bavuye muri GMT bagomba kwitegura andi marushanwa noneho barita baheraho bareye bahagaruka bahagarika marushanwa hanyuma hajyaho basket ejo twabonye itangazo football nayo mu tujyuze tubona ibaruwa ya mu guturuka mu bunyamabanga bwa Ferwafa bahagarika cyangwa se bafunga office zo kuri Ferwafa ubwo ni nkaho bavuze ngo nta muntu wemerewe koza kwishya muri umupira w'amaguru mu Rwanda urumva ubwo rero byose ni COVID-19 nicyo kirimo kubitera nta kundi ni ugukurikiza rero ingamba mu by'ukuri kugira ngo tubanze turebe uburyo iyi mibare y'abandura igabanuka imibare y'abandura igabanuka hanyuma rero birumvikana muri rusange turagaruka no mu makuru menshi cyane hari ya za transfer ubwo rero nta gutinda reka duhite twanzika n'ikiganiro cyacu cyo muri iki gitondo tuganire ku ngingo zitandukanye ku munsi w'ejo federation na ku komite olympique nationale y'u Rwanda yasohoye itangazo barinyuza ku rubuga rwabo rwa Twitter akaba ari itangazo risobanura neza uko ikibazo gihagaze hagati ya Muhitira Felicien wa guhagarara u Rwanda mu mikino olympique ndetse muri rusange akaba yarahagaritswe bitewe n'uko ngo yagize imyitwarire idakwiye cyangwa se idahwitse yo gusohoka camp muri rusange komite olympique y'u Rwanda ifata umwanzuro bitewe n'uko
ibibazo byabaye muri rusange bya Muhitira Felicien we yasabaga yuko yasabaga ko yahabwa umwanya akabanza akajya kwivuza kuko yarafite ibibazo by'uburwayi hanyuma ni itangazo reka turisome uko ryanditse no kuvuga ngo tariki 29 z'ukwezi kwa gatandatu 2021 umukinnyi Muhitira Felicien bakunda kwita Magare umwe mu bakinnyi bagomba guhagararira u Rwanda mikino Olympique izabera Tokyo yahisemo yafashe umwanzuro wo kuva muri camp adahawe uruhushya n'umutoza we ndetse na komite te Olympique y'u Rwanda kubwibyo Muhitira Felicien ahagaritswe mu myitozo yari yose itegura imikino ya Olympique hanyuma kandi nta nubwo azitabira imikino igomba kubera Tokyo 2020 ati ibi ngibi bishingiye ku kwica no kwirengagiza amabwiriza yose yo kwirinda COVID-19 gusohoka muri camp mu buryo butemeranyijwe n'amategeko hanyuma ibi byose bikaba bishobora guteza ingaruka no kubategura imikino Olympique Tokyo 2020 ati kubw'ibyo rero anahagaritswe ibikorwa byose bya Athletic Olympic Team cyangwa se mu kipe yose ibikorwa byose kugeza igihe hasasohokera irindi tangazo rishobora kuba byabikuraho ubwo rero ibi byose ngo bikaba bigamije kongera kwibutsa abakinnyi ko mbere na mbere bagomba kubaha discipline ndetse komite olympique igarahamagara abasportifu bose muri rusange ko ariyo inabashinzwe kubaha ndetse no gushyira mu bikorwa discipline akaba ariyo bashyira imbere y'ibindi byose ngayo ngoko ibi rero akaba ari itangazo ryasohowe na komite national olympique ni icyemezo muri rusange cyatangiye kuvugwaho cyane abasportifu bakiganiraho mu buryo butandukanye yaba bakiganiraho mu buryo butandukanye guhera ku munsi w'ejo navuga yuko mu byukuri ariyo nkuru yiriwe igarukwaho n'abasportifu bagiye batandukanye kuko nubwo komite olympique yasohoye itangazo mu byukuri akiseri kavuga yuko ngo yarenze ku mabwiriza cyangwa se ku violatinga covid guidelines nk'uko byita mu ndimi z'amahanga kwica amabwiriza ajyanye na covid Muhitira ntago ariko wabyemera ntago ariko we abivuga ahubwo avuga yuko ngo yasohotse afite uruhushya urumva asohoka agiye ngo kwirukisha amarozi urumva bene ngaho ngo bari bamugiriyeyo niko yatangaje ubwo rero umuntu akibaza bamubwira no kwizigira ni ikibazo kiri hehe niba ushinzwe kurebera avuga yuko utubahirije amabwiriza ukayarengaho ukava muri camp mu mwiherero wowe ukavuga yuko ngo wagiye ufite uruhushya ugenda ndetse ufite impamvu yumvikana wari warozwe ugiye kwivuza ayo marozi cyangwa se kuyirukisha kugira ngo ayo marozi akuvemo urumva niyo polemike kugira ngo ku munsi w'ejo yiriweho abasiporutifu bamwe na bamwe batabyumva bamwe bagatse ni gute komite olympique ivuga gutya umukinnyi akavuga gutya mu by'ukuri ninde ufite ukuri ninde wigiza nka ngira ngo nicyo duko tugomba kuganiraho cyane banyiri ubwite bafite uko babisobanura umukinnyi nawe afite uko abisobanura dufite umunyamabanga nshingwa bikorwa wa komite national olympique kuri telefone ni bwana mukundi kuri Jean Dodier Jado mwaramutse neza mwaramutse neza yego tubaye ikaze mu rugo rw'imikino yakoze cyane hanyuma Jean Dodier ku munsi w'ejo hari itangazo mwasohoye rivuga ku myitwarire idahwitse y'umukinnyi Muhitira Felicien ndetse komite olympique y'u Rwanda inafata n'icyemezo cyo guhita imuhagarika mu myiteguro ndetse no kuzitabira imikino olympique izabera i Tokyo iri ni itangazo mwashyize ahagaragara tubahamagaye nk'abantu n'ubundi muri camp bakaba ari namwe mushinzwe muzaba munayoboye delegation munashinzwe n'ikipe irimo iritegura ariko ku munsi w'ejo kuri mikoro za Radio Rwanda mugenzi wacu David Mugaragu yaganiriye na Muhitira Felicien mbere ko tubaha ijambo reka tubanze twumve uko umukinnyi yasobanuye ikibazo cye wenda turaza guheraho ngaho namwe mugira icyo mubitubwiraho ngira ngo itangaze nanjye bari ntayi kuri email naribone hanyuma ikibazo kirimo cyuko ngo waba waratorotse camp utabisabiye uruhushya yaba umutoza ndetse n'ubuyobozi bwa komite olympique nibyo koko waba warasohotse muri camp nta utigeze ubimenyesha
Oya, ntago nasohotse muri kampu batabizi kuko ikibazo cyanjye bari bakizi kandi baza ko na nasohotse muri kampu cyo kuri portaye ndibaza ko nabo banterekeje. Hanyuma impamvu nyayo none yo kugwagarika ni iyi. Wowe niba warasohotse wasabye uruhushya ariko tugatubona ko bamwitangazo rero bivuga ko utasabye uruhushya, ikibazo nyamukuru cyangwa se ikibazo cyatumye uhagarikwa n'ikihe magare? Ngira ngo ikibazo kono giteye, yewe mfite ikibazo cy'uburwayi maranye imyaka 20 bandoze kera ndi umwana noneho rero donc yo bakoroze umu muti bigakira bikongera biye bikagenda bishibuka uko bishibutuka mu muti. Iki kibazo rero nakigize ndi muri lokale bizinza kugira ikibazo giraza ndanje nizaho umuti barawuzana donc umuti wawuzanye coach yarahari umuti ufata dogiteri awushyira mu nzu arawupima abona ko nta kibazo ari umuti w'ikinyarwanda ashobora kunywa ariko noneho ejo kwa mbere mu gitondo nzinduka naremye ndi gusakuza ndi kuvuza induru ngo ngerageza guhamagara chef de mission ariwe Jado mpamagara coach abadogiteri basaba ko bampa uburenganzira nka mu muti wanjye kuko sinange wari ububitse bo bari bawubitse kugira ngo nshobore kunywa umuti ndebe ko nakira. Barabyanga bavuga ko bategereje ngo urushya ruri buve muri komite olympique rwa perezida rero ntigeze asubiza donc baguma bamusaba ko nywa umuti barabyanga biva mu gitondo bindi arigeza nimugoroba bataramu uburenganzira bwo kunywa umuti kandi ariko narindi kuremba tugiye kwa muganga muri ADPR yemeza ko ubusanzwe nta kibazo mfite ariko niba ari ikibazo cy'amarozi bandika nka mu muti noneho nkakira nkagaruka muri lokale naho barabyanga twitabaza ubuyobozi bwa koma bwa polisi komando wa Nyamata nawe arababwira ati muhe umwana umuti ajye hanze awunywe namara gukira agaruke naho barabyanga mbahama mu mbyara abaha ubuhamya ko sanga indwara ibyo bintu ngomba kunywa umuti nkakira nkagaruka nawe banga kumwumva bigeze saa 12 mbwira Jado Mutara wumpa dogiteri aramerekeza nca kuri plante barankingurira njya kunywa umuti umuti maze kunywa fata amavideo kuko bambwira ati numara kunywa umuti ufate video z'uwo muti turebe ibintu unywa turebe n'ibyo uri buruke ubiduhe ndabibaha bose ariko ntunguye no mu kanya no kubona itangazo rivuga ngo ndahagarishwe. Magana noneho ubu harakurikiraho iki? Ndo igikurikiraho jyewe ndakomeza nk'umuti ndimbitari kujya gukina imikino olympique kuko kugira ngo uyu muti kunywa unywa nawunywere mu byumweru bitatu arangiza mba namaze kuba umuntu muzima kandi iyo unywa ntabwo bikubuza no gukomeza kwitora w'umwuka nitoza nimugoroba ndakomeza nitoze igihe kiracyahari kugira ngo nari kuzakina ku itariki zirindwi z'ukwa munani hazaba hataragera igihe cyose bakwisura bakama ngo nige nzajye gukina imikino nazafata indege nkasanga abandi Tokyo nkagena nkakina nkagara igihugu cyanjye kuko narabikoreye ntago ari invitasiyo ni ibintu nakoreye kandi nari niteguye gukina kuko niko kazi kanjye. Ngo muhitira Felicien ati niko kazi kanjye kandi nuko ikibazo cyangendekeye. Jean de Dieu ngira ngo muri interview ngira ngo muhitira mwamwumvise ko nakuvugamo avuga ati chef de mission yarabizi turabana muri camp na niwe uzi ikibazo nyirizina uko cyari kimeze mu byavuze hari aha habanya n'ukuri ya urakoze ikintu cy'ambere naheraho wenda nuko birababaje kubona umuntu atinyuka kuri radio y'igihugu akavuga nk'ibyo amaze kubabwira kuko ntari y'indimi rwose naciye no ku ruhande ibyo ni ibinyoma byambaye ubusa mu kinyarwanda niko tubyita. Yego mwakomeza nta kibazo. Ikintu cya mbere naheraho wenda mbere y'uko ninjira no muri details ibyo ngibyo yari amaze kuvuga kugira ngo wenda umuntu anatanga clarification z'abantu mbe gukomeza kugira confusion kuko ibyo avuze bitandukanye n'ibyabaye wenda ndahera kuri icyo yaravuze ngo yasohotse yabitumenyesheje cyangwa yabyemerewe. Hari igihe rimwe na rimwe wenda umuntu yirinda no kujya muri za detail nyinshi cyane ko aba ari ubuzima bw'umuntu ku giti cye rimwe na rimwe bayumva budakwiye kujya hanze ariko we niba yahisemo ko ariko bigenda umuntu yagira ibyo asobanura ibyo kubimenya yego yatugejejeho ikibazo cye ndetse abishyira no mu rwandiko atubwira ati genda ashaka gusohoka ngende mfite ikibazo cy'uburwayi ngomba kwivuza ibyo ngibyo nta nubwo ari cyo kibazo nyamukuru ariko icyo avuga ngo yarabyemereye ngo aranaherekezwa arabeshya kubera yuko ntabwo twigeze tubimwemerera aranabizi we n'umutima we barahamyanya kugeza naho navuga ngo yateje akavuyo cyangwa asaga kuri hoteli biba ngombwa ko twitabaza na sekirite ya hoteli kugira ngo bamubwire atuze ategereze arebe kandi ibyo byose bikaba byaranaje. Hari ikintu gikomeye cyane
nabonaga tanumva wenda na ingombwa k'abantu bagarukaho kugira ngo tubanze tumenye ubundi ese kuki ikipe olympique iri muri lokali Nyamata aho ngaho ni naho navuga ruzingiye ari nayo confusion abantu wenda bashobora kuba bagize no kuvuga ngo imikino olympique nkuko mubizi giye kuba mu gihe kidasanzwe ni igihe turi mu gihe cya COVID-19 murabizi ko Buyapani hari abantu benshi bavuga ko mu Buyapani batifuza ko imikino olympique yaba cyane cyane abaturage baho ariko biza kurangira bemeje ko imikino iba ariko twebwe nk'ibihugu komite olympique 2026 tuzajyayo badusaba gukora uko dushoboye kugira ngo abantu bazaza bazabe bubahirije ingamba zose ndetse bazabe banakingiwe aho bishoboka ku kigero cyinshi gishoboka so aho ngaho rero badutegetse iminsi 14 kugira ngo umuntu yemererwe kuzinjira mu gihugu cy'u Japani agiye gukina arasabwa iminsi 14 ari mu kato mu gihugu cye nubwo ngo iryo ni itegeko nkuko wavuga ngo umuhanda niba feruje ari umutuku ntabwo imodoka zigenda nta modoka bayemereye kugenda yigirahanwa natwe rero no kuvuga ngo kugira ngo yemererwe kwinjira mu Japani urasabwa nibura iminsi 14 mu gihugu cyawe uri isolated ukora imyitozo aho uri cyangwa se aho ugiye ukurikiwe controle zose zihari mu gitondo dufata ibipimo nimugoroba tugafata ibipimo dushyira muri system twoherereza abayapani kugira ngo babikontrole nubwo ngo rero umuntu asohotse hanze ya camp icyo gihe deja aba yamaze kugera mu mutuku nagira ngo icyo kintu kibanze gisobanuke wena mbere yuko tugera muri iyo case magare we azanye y'ibyo by'imiti n'ibindi byo gusohoka ariko tubanze twumve mbere na mbere ubundi biremewe gusohoka tutarajya no ku mpamvu yatuma umuntu asohoka gusohoka rero ntabwo byemewe umuntu asohoka agiye mu mpamvu izwi kandi ajyanwe na escort imenya ko nta muntu bahuye nawe n'urugero mugiye muri medical check up n'ibindi nk'ibyo ngibyo cyangwa imyitozo ku igare hanze n'ibindi nk'ibyo nagira ngo icyo kibanze gisobanuke noneho nikimara gusobanuka nibwo wena nshobora kujya muri detail nkanacyongeraho ariko ku kindi kivuga ngo mu mikino olympique nk'uko mubizi izaba muri uyu mwaka ntabwo abafana bemewe mpuzamahanga nta mufana mpuzamahanga wemewe nubwo ngo muri stade natwe ubwacu naho tuba bita muri village olympique ntitwemewe gusohoka dusohoka tugiye ku kibuga ukagenda ukajya ku kibuga ukitoza niba ari imyitozo ukagaruka muri village ukagenda ukava ku kibuga kuri village ukajya kuri terrain de competition ugakina ugataha ntabwo twemeye kujya hanze yego birumvikana kujya hanze na mabwiriza akomeye ari strict kugira ngo abantu babashe kwitabira ibyo birumvikana ahubwo Magare avuga ko iki kibazo cy'uburwayi ari kibazo asanganywe Magare ni umukinnyi n'ubundi usanzwe ari active cyangwa se agaragara mu bikorwa byose bya athletism iki kibazo cyo kurwara nta cyaba cyarabaye wenda ku buryo icya mbere ni umwathlete ibyo byose ntago wajya ni umwathlete urwaye Jado kugira ngo ntiyajya guhatana arwaye uko kurwara nta kwabayeho icyo ngicyo nicyo nendaga kugeraho makuhisi ukibaza wenda ibyo wari umaze kubyumva icyo amabwiriza agomba kubahirizwa reka ngere ku icyo cy'uburwayi avuga icyo cy'uburwayi avuga yakitubwiye tugeze hano surprisingly afite umutoza we bamaranye n'igihe kinini cyangwa se bana mu bikorwa byinshi icyo kibazo cye cy'uburwayi ntabwo yari akizi nanjye Magare turavugana cyane rwose wanabimubazana yigeze no kugira igihe kinini ashaka kureka no gukora umukino wo gusiganwa cyangwa kuza muri iyi mikino nk'iyi za Jeux Olympiques n'indi fata umwanya uhagije wo kumuganiriza no kumugarura muri mood so icyo kibazo cye cy'uburwayi ntacyo narinzi nanjye kandi mu by'ukuri ntekereza ko ndi mu bantu bamukurikiraniraga hafi ariko tugeze hano atubwira yuko ku munsi ku itariki 20 do hari ku wa gatatu niba nibuka neza tubwira ku wa kabiri atubwira ko ngo arwaye kandi mu by'ukuri ahubwo umuntu yakurikirana ku ruhande agasanga binavugwa ko hari amarushanwa we yifuzaga kwitabira ashyize imbere inyungu ze kuruta iz'igihugu kuko ayo marushanwa ashobora kuba ahemba amafaranga menshi akavuga ati rero niba abantu batemera ko nsohoka njye hanze reka wenda nshaka uburyo icyo nakora kugira ngo nsohoke nawe arabizi nabo abagenzi babibwira n'abandi arabizi nuko umuntu rimwe na rimwe aba yirinda kujya mu bintu yumva mu bindi biri ku ruhande ariko ibyo byose n'umutima we barabizi uburwayi avuga afite niwe ubuzi ariko icyo nakwibutsa hano ngarutse muri sport ntagiye muri general ngira ngo nkuko mu gihugu usanga hari ikigo gishinzwe wenda niba FDA niba RBS bishinzwe standards ku bintu runaka muri sport tugira ikigo cyitwa WADA urakizi World Anti-Doping Organization nubwo agency nako ni ikigo kigena ngo umuti wemewe n'uyu umuti utemewe n'uyu nguyu
cyane cyane bacu umugani mu kinyarwanda ngo nta utinyi ishyamba ati nicyo yahuriyemo muri buka kese twagize ya Noheli ubushize ubwo yafataga imiti nk'iyo ngiyo twebwe tutemera icyavuyemo murakizi yarahagaritswe amazi imyaka ngira ngo ine ahagaritse niyo mbyibuka neza so niba turi muri camp nk'iyi tufite umuganga arakubwira ngo uyu ibiwita imiti ntituzi niba ari imiti kugira ngo birengeho rero uvuge ngo uyu muntu namwemereye kandi uno muganga avuga ngo umuganga yarawupimye sinzi numvise mu radio atandukanye avuga ngo umuti wa kinyarwanda sinzi niba umuganga afite igikoresho cyapima umuti icyo gikoresho uko icyo cyaba ari cyo so kugira ngo bamenye ubukana bwawo jado kubera ko dufite iminota itari myinshi cyane tugiye gusoreza kuri iki kibazo cya nyuma kibaza komite olympique n'umubyeyi umukinnyi ni nk'umwana no kumureberera iyo ujya guhana umwana rimwe na rimwe hari igihurebe ukavuga ati nshobora kuba narengereye cyane cyangwa se nshobora kuba hari uko nashyiramo inyoroshyo ibyo byose dukurikije ibyo mutubwira ashobora kuba harabaye wenda kugongana kudashaka kubyumva no kunanirwa wenda kumvikana ngo bikorwe mu buryo buri amiable akaba icyo cyatumye wenda hafatwa iki cyemezo nta kindi cyemezo nka komite olympique mu bushishozi ku nyungu z'igihugu ku mukinnyi ufite mini imaze kwitabira imikino olympique nta kindi cyemezo nta kindi gihano mwashoboraga kumuha ariko ari u Rwanda ari n'umukinnyi ntibatakaze amahirwe yo guhagararirwa no guhagarara mu mikino olympique icyo kibazo cyawe ndagisubiza ariko reka mpere ku kantu gatoya kanyisha kika nako gashobora kuyobya abantu uramutse unyemereye na ikibazo cyawe ndagisubiza naho yavuze ngo twari dutegereje uburenganzira bwa perezida ngo anywe umuti ntabwo perezida ari muganga perezida ntabwo ari utanga uburenganzira bwo kunywa imiti nta nubwo ari muri kampu hano turi so ibyo nabyo ni ibinyoma ubona bigamije kuyobya kandi bishobora no kugira ikindi byica ntabwo iyo information yaguhaye niyo perezida si muganga muganga ni utanga uburenganzira bw'umuti ngarutse kuri icyo wari uvuze rero cy'igihano yahawe wenda kugira ngo nyibaze mu bundi buryo reka nkwe urugero hari igihe hari incentives cyangwa se hari amafaranga abakinnyi wenda bahabwa kugira ngo bitabire imikino runaka hari gupima umuntu bakamenya niba navuye no hanze niba aje ari muzima atarwaye hari uburyo wenda ushobora kuvuga ati turamuhagarikira amafaranga cyangwa turayakatamo kabiri turamupima twongere turebe niba ari muzima kugira ngo twemere ko agaruka muri camp n'ibindi wenda bishobora kuba murebye ku ruhande rwa komite olympique n'u Rwanda muri rusange ndetse no ku ruhande umukinnyi mukareba niba hari igihe igihano mwari gutanga cyoroheje kitari guhita kimuhagarika burundu icyo kibazo nagisubiza mu buryo wenda nka bubiri akenshi iyo ujya gufata umwanzuro wo gufata iyo ujya gufata umwanzuro hari ibintu byinshi ureberaho kimwe mu byo ureberaho rero ni ingaruka zishobora guterwa n'ikosa ryari rigiye gukorwa cyangwa se ryamaze gukorwa icyo ni kimwe ingaruka urazireba ukavuga ati si izi ngaruka yaba kuri we yaba kuri komite olympique byaba noneho no ku gihugu zirangana gute ikindi ni intention ese uyu muntu wakoraga ibi bintu yari afite intention iyi noneho ikindi ni nka background ubundi background y'ibibazo nk'ibi ni iyihe so ibyo bintu uko ari bitatu muri byinshi abantu bagendera bafata icyemezo abafashe umwanzuro twabigendeyeho ariko by'umwihariko n'ingaruka hari ikintu ngira ngo sinzi nyine mugenzi wawe haje ejo twakivuganaga hejo tuba tugomba kumva iyo ibintu byavuye kuri Jado bikava kuri Magare bikava kuri Claude cyangwa undi bikaba igihugu biba bibaye ikindi kintu nduvuga ngo Magare ikosa yakora iryo ryo ryose mu gihugu kindi cyangwa se ahantu hagarariye u Rwanda ntabwo aba ari Magare aba ari u Rwanda ikindi nuko usanga iyo urebye intention yari ihari ukayanaliza du hari n'ibimenyetso bimwe na bimwe dufite wenda batari ngombwa ko umuntu yirirwa ashyira hanze mu rwego rwo kwirinda no kwica kariyeri y'umukinnyi ariko usanga intention yari iri inyuma yayo biranababaje cyane n'imyumvire ntatinya kuvuga ko iciriritse kubona umuntu ashobora guhimba ikintu nk'iki kigateza umwuka mubi mu bantu kandi mu by'ukuri we ku mutima we abizi neza yanabiganirije n'abantu yuko we yifitiye iyindi intention so ibyo byose niba dushaka kurera abakinnyi beza nibavuga ngo roho nziza mubiri muzima turere abakinnyi beza kandi koko abanyarwanda bafite indangagaciro z'abanyarwanda uba ugomba guhanwa ariko nanone umwana iyo ari uwawe yego uramuhana umuhana kibyeyi mu buryo bwa kibyeyi rero twasanze
icyemezo cyafashe gikwiye, cyane cyane ko iyo birenga ahangaha byashoboraga no kurenga ubushobozi bwa Jado, bwa Magare, bwa Komite Olympique cyangwa se n'izindi nzego, bikaba ikibazo cy'igihugu, national issue. So iyo haje mu kibazo nk'icyo, ntekereza ko bakwiye gufatwa ingamba. Kandi Claude, ubajije Magare mu mutima we, nigira n'Imana yaduhishe, nzi neza ndahamyanya n'umutima wanjye ko igihano yafatiwe cyangwa se umwanzuro yafatiwe yari awiteguye, ahubwo ushobora no gusanga ari nabyo yifuzaga. So ntabwo byamutunguye we, kuko azi uburemere bw'amakosa yakoze kandi yari yiteguye n'ingaruka zizavamo. Ku buryo rero icyemezo cyamufatiwe numva gikwiye, kandi harabaye gushishoza mu buryo butandukanye, ku buryo atarenganyijwe. Tugushimire cyane Jean Dodier. Murakoze cyane. Ngira ngo biri clear, avuga ati bishobora guteza ikindi kibazo, ariko sinzi impamvu nari natumiye Faraji, nuko iki kibazo yagikurikiranye cyane. Faraji, hari ibindi byemezo wumva byari bikwiriye kuba byafatwa ku ruhande rwa Komite Nationale Olympique, wenda kugira ngo bijye mu nyungu rusange z'igihugu ndetse n'iz'umukinnyi ku giti cye, nubwo bwose wumva ko harimo ibindi bishobora kuba byihije inyuma bitandukanye n'ukuri Felicien avuga n'ibyo Jean Dodier avuga? Urakoze Claude, ibyo Felicien avuga ndetse n'ibyo Jean Dodier avuga, ngenda asubiza nkurikije icyo amaze kukubwira mu kanya. Ati Magare asohokeye igihugu, si Magare usohotse, ni igihugu gisohotse, ni igihugu kigiye guhagararirwa. Bivuga ngo guhana Magare ntabwo nabitandukanye no guhana igihugu. Bivuga ngo niba dufite aba athlete batanu bari muri camp kugira ngo bazitabire, bisobanuye ko Magare kumuhana zizanyungu z'igihugu nazo zihanwe. Kuko hari ikintu waramubwiye uti ashobora kugenda akipimisha, akagaruka akipimisha, cyangwa se bakamuha umuntu umwerekeza na medical check-up, nk'uko abajya gukora imyitozo mu Magare, nk'uwo Moise bamuhaye babiri, bituma bazana Aleluya kugira ngo amufashe mu myitozo. Magare rero kumuhana yarabonye minima, atari invitation, igihugu cyari gifite aba athletes batandatu kiba kigiye kujyana batanu, birumvikana ko muri bo babiri bose ndangana na invitation, tuvuge nk'abari abana babiri bagiye koga na bari batatu ndetse n'ura wigare bafite icyo bakoreye, bafite ibihe. Ariko noneho kuba Magare atagiye hariya anabishaka agaruka, kuko gutakamba nk'uko yabiganye na Mugaragu bivuga ko ashaka kugaruka. Niba ashaka kugaruka nta kindi gihano cyari kubaho, wavuze neza ngo mwabahanye nko gufata inyundo akayicisha isazi. Niba afite ubwo bushake akaba yapimwa akagaruka, ku muntu ufite minima kubwanjye numvaga igihano cyaba kumworohereza akagaruka, ariko bakamufatira ibindi bihano kuko yarenze ku mabwiriza. Akse tugaruka ku cya discipline, nanone nta mpamvu yo kugira umwathlete udafite discipline, ngira ngo discipline niyo ya mbere ibanziriza ibindi byose. Wowe wabaye n'umukarateka wo ku rwego rwo hejuru, ubwo nawe uri umwathlete. Ari nawe dusohoreza kubera ko dufite ibindi bitugiye kuganiraho. Guhana Faragera mu mboneza aravuga ati wenda habayemo kwiyanukira, ariko kubwawe discipline ya indi igenderewe nk'iko Komite Nationale Olympique, urabona ibyemezo byafashwe bitari fair? Ya ibyemezo byafashwe ku ruhande rumwe, ku ruhande rwa Komite Nationale Olympique ushobora kuba wabyumva binajyanye n'ubundi n'amabwiriza bahawe na Komite Internationale Olympique, birumvikana muri bari abamambure bose avuze bakaba hafi 2006 ni mu bihe bidasanzwe koko, nibyo mu bihe bidasanzwe koko, nibyo discipline y'abathlete rimwe na rimwe hari igihe biba bigoranye, si muri iyi mikino ngororamubiri gusa, si muri athletisme gusa, ni hirya no hino no mupira turabibona, no muzindi discipline nyinshi turabibona. Aba athlete buryo bameze, bafitemo ukuntu bameze nk'abana cyangwa se nk'abanyeshuri rimwe na rimwe isaba igitsure kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza. Ariko se wa mugari nk'uko ngenda ndahamanye cyane na Faraj, no kureba ibihe kereka niba nubundi dusanzwe tuzi yuko ari ukugiye byo kurangiza umuhango, kuko ugiye kubara abantu bagiye bahagarara igihugu muri imikino Olympique, bakagenda bafite ibihe, aribyo bita minimum, bakagenda bafite ibihe batatumiwe na invitation. Nubundi ngira ngo umubare niwo mwinshi abatumiwe ni bo benshi kurenza abawanyemereye, abatumirwa ni bo benshi bagenda badafite ibihe. Ubwo rero nubundi wenda baravuga bati ni icyo kintu, ni yo mungu iturimo no kugenda, nubundi tukarangiza umuhango, si ngombwa kujyana n'umuntu nk'uyu nguyu. Ikindi ngiye nibaza, ese ibi bintu ni kese yaribayeho inshuro irenze imwe?
ni kese ari bayo incurenzi imwe wenda ikabari ari atari imyitwarire myiza isanzwe igaragara kuri uyu muvandimwe cyangwa se wenda nicyo kibazo cy'amagara wenda we nkuko bisobanura ntago ariko bisanzwe ntago ariko bisanzwe bigenda aho ngaho umuntu ashobora kwashakishiriza ikibazo ariko niba ari ibintu byari bibaye ku nshuro ya mbere ryari ko ari ikosa wenda yaza kuba ari ibintu asubiyemo asanzwe azwiho ibyo bintu kuko turabizi kandi twaze dusoma ibintu byo bavandimwe ari za ntoze za mu mupira w'amaguru za Musanze aho ngaho na hehe hose twagiye tubyumva ugasanga abantu bazwi ibintu by'ubusinzi bazi ko ari abasinzi ruharwa ibyo ngibyo byabaye kara abo ngabo byo ni ibintu babisanzwe nta kibazo ariko umuntu wenda ari ubwa mbere n'iki byose bashobora kuba mugani kubikora muri izo nyungu zindi cyangwa se muri ibyo bibazo wenda by'ikinyabupfura nawe nk'umuntu mukuru aba yigishijwe aramutse hano agafatirwa ibindi bihano bitari kumukura muri kampo bitari kumubuza kujya kwitabira imikino ngira ngo byaba ari ibintu byiza cyane cyangwa se bikazanaganirwaho umukinnyi avuye muri iyo mikino kuko nanone kumuhagarika sinzi mentalement sinzi umukinnyi uko yajya guhatana ameze kuko urumva harimo akantu kameze nko guhangana umwe aravuga ibigiye mukinnyi aravuga ati ngiye nari indwaye abandi bakavuga bati ibyo nawe ku mutima arabizi ko ari kwirengagiza arabizi ko hari ibindi yashaka kujya cyane ubwo rero aramutse nagiye sinzi uko ashobora guhatana mu mutwe ameze kandi burya muri siporo resulta ntago ari kuwakoreza imyitozo neza so kuwabonye ibindi byinshi bashakaga byose ushobora kubibona ariko mu mutwe utari tayari mu mental utari tayari utiteguye sinzi ko hari icyo wamara n'umusaruro ntago waboneka nyuma ingingo ya kabiri tugiye kuganiraho ni ibyahishuwe ni transfer zirimo zatangiye kuvuza ubuhuha hano mu Rwanda amakuru avugwa mu makipe akomeye abakinnyi bashaka guhindura amakipe abatangiye kurambagizwa abatoza bagomba kuza mu Rwanda gufata imyanya itandukanye nkuru nziza hari byinshi birimo biravugwa uhereye muri APR ndetse na Rayon Sport cyane n'ahandi hose no mu makipe nka za Espoir hose haravugwa amakuru y'abakinnyi bashobora guhindura bakajya ahandi tubyinjiremo duhereye mu ikipe imwe tujya mu yindi ya duhereye mu ikipe imwe tujya mu yindi benshi babyise ngo ni intambara y'ubutita izi ngizi za transfer kuko haba harimo za gapapu nyinshi harimo gucungana kwinshi cyane duhereye wenda reka duhereye mu ikipe ya AS Kigali AS Kigali murabizi yuko igomba gusohokera u Rwanda muri CAF Confederation is Cup birumvikana rero kuko yabaye ikipe ya kabiri irimo rero kwiyubaka cyangwa se ashaka kwiyubaka harimo haravugamo amazina akomeye wenda nk'izina rizwi cyane ni Ruvumbu transfer ya Ruvumbu iteye gute Ruvumbu ubu tuvugana sinzi neza itike y'indege afite ariko arajya muri mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uyu munsi arajyayo ajyanwe n'uko ngo ku mpamvu yavuze yuko ari impamvu zireba umuryango we ngo ise ashobora kuba arwaye ariko Ruvumbu mu by'ukuri twavuga ngo yavuganye na AS Kigali ngo gutya ntago bari ntago bigeze bavugana ahubwo bahuye rimwe yahuye na Shema Fabrice Prodocipe ya AS Kigali Ruvumbu abwira AS Kigali ko mu by'ukuri yaba imuretseho gato akabanza akajya kwita ku kibazo cyase utameze neza mu gihugu cy'abaturanyi noneho akabona kugaruka bakaganira uvuga ngo magingo ya ngaya Ruvumbu ntabwo yigeze abwira AS Kigali ati ngewe nkeneye ibi niba mubifite nabasinyira ariko mu by'ukuri yababwiye bafite ingingo imwe yonyine ibarengera mbere yuko ajya kureba ku ngingo ya kabiri y'ibyo yifuza yabati kuba muzasohokera igihugu iyo ni ingingo ibarengera kurusha izindi kipe zose ukuyemo mwebwe na APR izindi zose murazirusha amanota ati reka rero nzaze mbabwire ibyo nkeneye tuganiye ntago rero baragirana ibiganiro byo kuvuga ngo njye nkeneye ibi twe turaguha ibi nanjye ndaka ibi ngibi ibyo ntago birabaho hanyuma uko ni uko statement ya Ruvumbu iteye kuri Rayon Sport byo bisa n'ibintu mu byo kuri Ruvumbu atazigera akina Rayon Sport batanyanya ngo no gusa nk'aho bamukora mu mibare yindi muri ikipe ya Kigali rero ikintu kivugwamo ni amazina abiri irya mbere ni Saba Robert wa Kiyovu Sport irya kabiri ni Michael Sarupongo wa Young Africans mu gihugu cya Tanzania aba rero ufite amahirwe kuza muri Kigali ni inde kurusha undi Michael Sarupongo aracyafite amasezerano n'ikipe ya Yanga y'umwaka umwe ariko ubuyobozi bwa Yanga bamwe muri bo bifuza ko Sarupongo yasohoka muri Yanga kubera ko umutoza wa Yanga ntabwo amufite mu mishinga ye muri radari ze ntabwo amubona ariko ubuyobozi bwa Yanga bukavuga ko Sarupongo atari umuswa ahubwo ari filozofi z'umutoza
cyangwa se uruhare runini ruri ku mutoza. None aho ibyo ngibyo nabyo permeta Sarupongo kuva mu gihugu cya Tanzania cyangwa se gusohoka mu ikipe ya Yanga. Manager we wita Alexi akakubwira ati mu byukuri kibazo mfite kugeza uyu ngubu n'umukinnyi wanjye nuko Yanga yambwiye yuko kugira ngo tuganire bamuherere izileta nuko champion igomba kurangira. Baramubwiye ngo bati kugira ngo tuganire ku mukinnyi wawe no gusohoka kwe nuko champion igomba kurangira Tanzania. Kugeza ubu ngo ntagirarangira yose. Irabura imikino mike nibuka neza. Sarupongo rero kugira ngo aze muri AS Kigali birasaba yuko champion yarangira noneho agahita aganira na AS Kigali. Nubwo ngo champion irangira hazaba hiki, hazaba kurekura Sarupongo kamarira izileta. Nubwo marira izileta nibwo Sarupongo azaba n'umu agent we nibwo bazaba bafite uburenganzira bwo kuganira na AS Kigali. AS Kigali rero nayo ikavuga iti mu by'ukuri iyo tujye kureba igihe champion ya Tanzania izarangirira Sarupongo tukavugana twebwe dufite deadline yo gutanga abakinnyi muri kafu byibuza ku itariki 10 z'ukwezi kwa karindwi. Senzira mu byumva neza. Itariki 10 z'ukwezi kwa karindwi AS Kigali igomba kubageje urutonde mwishyiramo ry'umupira w'amaguru muri Afrika kafu ku bakinnyi izakoresha. Ifite impungenge rero yuko nitegereza champion Tanzania bakajya muri dino na Sarupongo none ntibaze no kumvikana bazaba barataye umwanya wa. Aho ngaho rero Samba Robert agacungira hafi akavuga ati niba ibyo byose niba mugishidikanye niba mukiri muri byinshi narabaye rutayizamu n'abana narabaye rutayizamu narigaragaje muri iyi sezo kuki mutanshaka. Ariko mu byukuri AS Kigali nayo ikavuga ati rutayizamu du prefera wa mbere ni Sarupongo. Samba Robert bawigiyeyo ntago show ya mbere kuri AS Kigali Samba Robert. Show ya mbere kuri AS Kigali ni Michael Sarupongo bakavuga bati rero Samba Robert ntago mu byukuri twa tumwemera urumva. Noneho Karenzi nawe manager wa Sarupongo akavuga ati mu byukuri niba batafata Samba Robert Sarupongo bikaba bitarakunda mu byukuri barafata uwe mwataka. Urumva AS Kigali naho ngaho ruzingiye. Noneho ndimo kuva kuri AS Kigali nihuta ndeka mvuga kuri Muhagira Kizimana. Muhagira Kizimana ni indi elema nziza iri muri AS Kigali ndetse yanabafashije. Ariko kugeza ubu ngubu amasezerano ya Muhagiri yararangiye. Niba navuga ngo Sefi ni nk'uko bajya bavuga yararangiye. Muhagira Kizimana ntabwo arongera amasezerano. Baramuganirije AS Kigali arababwira ati reka mbabwize ukuri amakipe hano yarampamagaye menshi ati harimo n'izo ngizo za Rayon Sport. Abwira aba AS Kigali ati mu by'ukuri ni mwebwe mufite amahirwe yo kunsinyisha. Ati rwose bya Rayon Sport ni mu mafaranga mwe mubikize pembere wena nanye yabasabye nyine nta kintu arabasaba nawe araho nyine arabashyira mu kirere urumva. Ariko yabwiye yuko ngo nibo bantu baramwatse Muhagiri ntabwo asinyira Rayon atari ibintu bya Rayon amuvuga ni ibiki ati ababwira ibintu bya Sadat ukuntu byagenze yamuhaye amafaranga amwe ati ikintu ngewe nangira Rayon Sport cyangwa se kintu ntimunyenge kujya muri Rayon Sport ni iki ngiki. Rayon Sport ati umuntu nka Prosper cyangwa se undi mukire wo muri Rayon Sport ashobora kuza guheza $15,000 umusabye za Rukrito akaziguha cash atari ko akamara amezi abiri ukamubura mu ikipe wajya kumushaha ukamubura. Ati nacyo nicyo kintu cyinshi nage mugusinyira Rayon Sport ati umuntu ugusinyisha mu mezi abiri wamushaka muturi ikibazo ukamubura cyangwa se kujya mu munaganiro ukamubura. Ati kubera iki kubera instability iri mu buyobozi bwa Rayon Sport. Ati rero ati byanga bikunda ati mwega mufite kubivugurura ati mwega mufite amahirwe yo kunsinyisha ariko noneho hakabamo ikibazo kubera yuko niba se avuga ngo AS Kigali ngo niyo ifite amahirwe yo kumusinyisha kandi akaba ubu ngubu atari mu biganiro nayo atemera no kujya mu biganiro adafata icyemezo ubwo umukinnyi ni uwa AS Kigali ari nayo mpamvu AS Kigali bimpermeta kwihuta kuri Ruvumbu kugira ngo azasimbure Muhagiri mu gihe yaramukasoze muri AS Kigali. Ngira ngo Axel dukurikije ibyo umuvandimwe Ruvuyanga avuga harumvikanamo nk'ikintu gisa ko gutinza ikipe kuko bazi kwifite deadline si kubyumva kuyitinza. No kuvuga ngo ntitujye mu biganiro kuko nzi neza ko tariki 10 nabo bari kuri pressure yo kuba batanze urutonde nzajye kuvugana nabo bankeneye cyane noneho mba nanizima kuri mifaranga ritubuze. Niko bimeze kuko urebye ubwo aravuga ibyo bya Muhanjiri n'abandi bakinnyi benshi bakiri muri ekipe ya Kigali biganjemo benshi barangije amasezerano kandi bakomeye. Ibyo bintu bikunze kubaho mu matransferisi mu Rwanda gusa no ku mugabane w'Uburayi turabibona. Hari uburyo ama ekipe hari uburyo abakinnyi ku giti cyabo usanga bakorana n'ibitangazamakuru biba bikomeye ku mugabane w'Uburayi ugasanga biri kuvugwa cyane amatransferi kuko uravuga Muhanjiri wabonye n'ibya ba Zidane na Barashidi abo bose ni abakinnyi bakomeye muri polisi. Ibyo biro biravuga gutyo ko wa mugani ni ekipe izasohokera igihugu muri mikino ya CAF Confederations Cup kandi ni abakinnyi bamenyereye
bamaranye igihe kitari hasi byibuze y'imyaka itatu bakinana, nibo bari bari kumwe n'ikipe mu marushanwa atambutse muri edisiyo zitambutse mu mikino ya CAF. Ekipe irabizi neza cyane ko ibakeneye, kuko kongera kubasohoramo cyangwa se baramutse bavuyemo kongera kujya kuzana abandi, uwo mwanya wo kongera kumenyerana bishobora kubatwara igihe kirekire cyane, ugasanga n'umusaruro w'ekipe ubaye mutoye. Ibyo byose rero nabo ubwenge barabufite bamaze igihe mu kibuga, n'ukore uburyo bongera agaciro kabo ku isoko. Nicyo kintu navuga kitagizaho rero gitandukaniye cyane n'icyo ngicyo waruvuze cyo gutanga iki cyo kuba bategereza iyo deadline nyine yo gutanga izo list, bagomba nyine gukora izo kata. Aho turi mu mubiri y'amakipe azahagarara u Rwanda mu marushanwa nyafurika muri APR bimeze bite? Havugwaga politike guhinduka abanyamahanga no bimeze bite mu ikipe ya APR? Mu ikipe ya APR ibyerekeranye na politike y'iby'abanyamahanga, makuru ngiye nabashije gukurura nkoresheje za informasi zanjye bari hafi ya ekipe. Urabizi ko kubona amakuru muri ekipe ya APR bitoroshye, nuko ibyo by'abanyamahanga byaratekerejwe ariko ntabwo bizakunda uri mu mwaka utaha w'imikino. Ahubwo uzakurikira utaha nibwo abanyamahanga bazazamo. Impamvu bisa nkaho bigoye gukoresha abanyamahanga ni ibi ngibi byo yamaliste twavugaga, ni pressure ikomeye cyane shampiyona gutinda kurangira iyo pressure ya CAF gutanga izo liste, kugira umwanya uhagije wo kujya kureba abo banyamahanga ushobora kuba wazana, kuko abanyamahanga benshi APR ishobora kuzakoresha ntabwo ari abo muri Afurika yacu y'Iburasirazuba. Iyo yavuze yuko izerekeza muri Afurika y'Iburengerazuba ni Mali, ni Ghana, ni Nigeria, mu bihugu nka za Cote d'Ivoire, aho ngaho nizakura abakinnyi kandi biganjemo umukinnyi mukuru uzaburemo. Ntabwo ugomba kuzabaranyisha 25 abakinnyi bato mu Edovent cyangwa abo Olympique batanyije 23, ariko ni se zizakurikira iyi ngiyi, kuko baravuga bati nabwo tuzaba twabonye amafaranga, kuko abakinnyi ba APR bagiye kuyisohoka mu byo za APR kubara hafi miliyoni 500 izakura muri abo abakinnyi 8 bashobora no kurenga bakagira hafi muri 12. Urumva abo bati tuzaba twakuyemo amafaranga menshi ashoboka azadufasha kugira gute kugura abo banyamahanga. None se nk'ubu ngubu twagiye tubigarukaho, niba Manzi yarigendeye, niba anje agomba gusohoka, niba Mborenga ariho avugwa hakurya hano nawe muri Tanzania, niba Mangu yende biri kuvuga ko ashobora kugenda, bose bo niba Sefu avugwa mu Barabu hariya muri Emirates hano mu Barabu hano za Dubai, abo bose baragane bagomba kugenda. Hari n'amakuru yanyizeho ko Aniseti na Kedi nabo bashobora ngo kujya muri mwe mu ekipe yamamaza u Rwanda. Umuntu wampaye amakuru yaramuye ati ntabwo nakubwira izina, atari ko ekipe ebyiri za Visit Rwanda, ati abo bana bashobora kujya mu bato babo cyangwa mu bareserve. Akisere kankunganire, reka nkunganire kuri icyo kibazo. Uravuze ngo miliyoni 500 ushobora no kurenga, kuko niba afandi Mubaraka atubwira ngo rage ntago nibajya munsi 130,000 by'amadolari dirizapfa cyane, niba n'abakinnyi 8 biragira kuri miliyari y'amanyarwanda, urumva amafaranga menshi. Hanyuma hari abandi baravuze ngo mu Afurika y'Iburengerazuba pourquoi pas mu Barabu, APR njye nabona expectation ya APR nuri za Maroc. Vuko adiri ntago akiri umutoza gusa muri APR, nkurikije amagambo Mbaraka tugejeje ubundi mu neko rusange, ntago akiri umutoza gusa, ubu ngubu yabaye manager, nubwo bafite ubibareberera bitwaye tuyatubwiye kerura, ariko adiri nkurikije uko Mbaraka yamuvuze ntabwo akiri umutoza gusa, yabaye manager. Ariko nicyo twamushakagamo n'ubundi, ntuze izo connection afite, iyo network afite, abo batoza bakoranye abakinnyi bacu bakagiramo amahirwe bakamuprofitiramo. Ko nabonye numvaga Axel avuga kuri APR ugaseka, hari amakuru yandi waba ufite arenze kuri ayo ngayo, ariko hari abasohoka byo byabaye clear na presidente, yose zirangiye abinjira abinjira amakuru angeraho ya hafi cyane, ni inkubiri ikomeye cyane, n'intambara ku musore witwa Clema nigiye na ukipe ya Rayon Sports. Ati Clema bati ni umwana wacu twazamuye rwose kuva mu ntare, naho abo muri APR bo banavuga ko banamutije, aba Rayon nabo bakamubwira bati miliyoni 3 twabahaye zivuze iki, ni rwasera ko barashaka ko Clema ajya muri iriya axe. Urumva kuko Manzi ntibamuteganya, bakavuga bati kandi Prince Prince
na Placide n'abakinyi beza ariko ntago twese tubashiramo rimwe dukeneye undi muntu muri deri undi muntu usanzwe umenyereye urumva ubwo ari baravugwa Crema n'igena hakavugwa na Karera urumva Hasani ndetse buna Emiri Emiri kumugarura urumva bayisenye kongera kumugarura aho ni Murax kuri gatatu haravugwa nde haravugwa Claude kuhaguma mangwe ndaramutse agiye na Christian Shimwe wa Kigali nkayamugaga urumva nabo bari kuvuga undi kuvugwa ni Breze Median ni Shimwe muhungu wa Mateso Breze agoma gukira muri apena gutanga kuko none aha bareyo yavuze ati mutware sinshaka no kumva ikintu nakiri Breze we ndagambabwiza ukuri agoma gukira muri apena gutanga niko bimeze niko bimeze kuko Breze rwose yamaze no guhamagara asa n'umubwira ati mbwirira abantu rwose wakiniye babari ati bandeke nigende ariko mona Gilbert araryamanye Gilbert ntago transfer irimo ku vibrating ujye kuri birango biracecetse biri mu bukora ahubwo Savio kugaruka muri PR biravuga police mico juste kongera amasezerano ntago birakunda neza reka tujye mu batoza ahubwo uranyibukije jya mu batoza mu batoza umuntu bita Jimmy Mulisa Shagomba kujya muri Yesu Kigali. Tarandirwa jya bira agomba gusohoka sinzi niba faraje ya bintu shari ko sinzi ngo impapuro zo muri kafu gutyo ntaratoza neza. Niyo mpamvu jya bira sohoka muri Yesu Kigali Jimmy Mulisa akinjira. Akaza kongereza Eric. Nta kintu wizo faraje. Ntabwo bivuga ko Yesu Kigali ya muregistre cyangwa se itamushaka cyangwa se ko ntacyo ashoboye ahubwo bavuga ko ari umuntu kuva bamuzana abakinyi bashoboye kwira fitness kuko ibyo bintu bavuga ko abishoboye cyane kandi kino rukomoje ngo impapuro zo muri kafu wende cyangwa icyo n'icyo ntaramenya neza kuri mutarambirwa Jabir ariko amakuru harigeza kuri uyu munsi nuko ikipe ya Kigali tari yabitangaza kibyerura bashobora kwenda kutamusezerera nk'umutoza wungirije akaba umutoza wa fitness Cornelius agakora iki kuko afite Corneille ni ushinzwe ibyo ngibyo kongera imbaraga abakinyi iyo ugiye ku myitozo ya Kigali uretse ubu ngubu nyuma tutashoboye kuyireba ariko wabonaga Jabir ibyo akora wa abikora nyine nk'umuri trend nk'umuntu w'umusinia agira inama abakinyi n'iki byose ariko Rayon Sports irasimbuza nde nayo nuko nk'uko mwatoza ariko bavugwa benshi wa mbere uvugwa ni hari ingingo Francis ngomba kujya mu ikipe ya Rayon Sports akavugwa ndetse na Robertinho ngo kugaruka Robertinho yaravuzwe ndetse nahubwo ntuze na Neymar nawe yaravuzwe ahubwo ndi umuntu wavuzwe kuri liste nabonye abareyo wantangaje cyane ni ntuze no Vambe Mathieu Vambe Italo Camerone cyageze guca muri mukura yewe no muri sport muri Sekafa we kuri liste nyene naramonye ifuko ni short list y'abatoza Rayon Sports kwifuza ya nibyo none se n'ubundi irashaka kukomeye ngo bigende gute nta mpamvu yo guhendwa kuri abareyo baravuze bati imyaka ibiri irangiye niyo ya nyuma aba bareke ibare iki no kureba umutoza uri average nyine imbaraga nyinshi no kuzishyira mu bakinyi yego ntibari umutoza w'umuswa w'intuze ariko utanaguhenze cyane ngo bari ukire musanze ariko ngo Adele aragaruka Adel Mohamed Ibrahim ariko arazana n'abakinyi be ngo naramukaje arazana n'abakinyi se ko numva rwagwa rwaba yari kwinshi muri musanze ni umuntu w'igitsure cyane muri musanze ibaza byabo abantu bari gusinda cyane muri musanze rwose sinzi icyo bari kwishimira bakeneye umuntu utamwita nk'umwe w'umwisilamu uwo mwaraba ikintu cya mbere muri musanze abakinyi barahari muri musanze babahanga ubushobozi burimo ariko bakeneye igitsure ikintu cya discipline ikintu cy'imyitwarire cyane cyane ikintu cyo kunywa ibinyobwa bisembuye uwitwa Dushime Umugenzi Jean nabonye ngo ari musasova bararwanye ku buryo Sova yirinze kujya kwa muganga ngo bapfa byerekeranye n'amadeni Mutembi Rashid nawe yafungiranye staff ibyo akisa aravuga nibyo musanze cyane umuntu uje na vestiaire neza bashyiraho igitsure kuko ikintu kiri mu musanze Kanavaro nawe njye nta nubwo wamubaha ya Kanavaro umyaka afite mwana Fabio Kanavaro afa kuma daro umujenis nibindi neta irimo arareba ufite muri musanze arimo ikintu kimeze nk'umurengo nicyo niko nabyita abantu bararenzwe bari kwikorera ibyo president yaragaburiye kubera gufatwa neza cyane baratandukira hanyuma rero ku mugabane w'Uburayi Manchester United yamaze kwemeranwa na Jadon Sancho miliyoni 73 z'amapound barazitereka ku meza bazihe Borussia Dortmund bundi ahita za hanyuma Tottenham Hotspur
Brazil mwabibonye ko Nino Espirito Santo yamaze kuba umutoza akaba ari we wa mbere directeur Espirito Santo rwose ni shuwa nziza kuri Tottenham mu byukuri cyane kabisa kiranga gapira keza gasukuye baye tugiye kuzareba premier iryoshye kuva kuri 16 Benitez muri Everton Manuel Locatelli nawe akaba ikipe Arsenal yatanze 35 ivuga ati Mudomotariyane yabigoze umukinyi mwiza yeah nuko bimeze cyane umunsi wejo Messi yarangije amasezerano n'izindi bantu niho byibuka nabonye photoshop yambaye jezi yareye yararangiye ari kwigurisha bati kipe izamuha bati kipe izamuha amafaranga no vuga ngo zayashyira ku ikofi we wenyine we wenyine azayashyira ku ikofi ariko Barcelona yakoze amakosa cyane kwa Messi yarangije amasezerano akaba amafaranga yose azabona agomba kuyarya wenyine